Bavandimwe banjye, inshuti zanjye mwese muri gurupe mugire amahoro. Iyi gurupe mubona mutya ni igisubizo cyizewe ku muntu wese ushaka kuba umushoferi w'umwuga. Ni ukuvuga umuntu wese ufite ikibazo cya provisoire, ko benshi namwe mugifite nk'uko nanjye nari imeze mbere. Nibazaga nimba kuko nagenda nkakora ngatsinda nkabona ari ibintu bidashoboka, ariko byarashobotse. Ejo tariki 12 z'ukwa kabiri. Nta handi rero nta kindi kintu wakora cyadanje, ni ukwiga gusa, gusoma, gukora imyitozo myinshi ku buryo bushoboka. Iyo ukora nimba umunsi wakoze, ejo ukayongera ukayisubiramo, nta byo kunebwa. Uko uyisoma niko umenya n'amategeko y'umuhanda. Sibyo? Ibyo nkubwira ni ukuri rwose pe. Imyitozo mishya njyewe natunguwe no kubona nicaye ku mashini, nahereye ku kibazo cya mbere nkora, ndamanuka ngera ku kibazo cya nyuma cya 20. Nta kibazo na kimwe nsubije inyuma, ntagiye gutekereza ngo gute. Ibintu byose nasomye imyitozo mishya, ukuntu nabisomye, ibibazo ukuntu bimeze, niko byaje. Manuka nkora paka ndarangiza, baranatsinze. Ubu ni ubuhamya ndi kubihera, ngiye byambayeho ejo. Ni ukufungura umuvandimwe nimba uri kwibaza ngo ese ngewe nzayikuramo. Reba badimi, hari itangazo bashyiramo ngo ushaka kujya mu myitozo mishyashya ngo ni ukwishyura. Ushaka kujya muri VIP group ni ukwishyura. Yishyura amafaranga shumi yanjye. Ngewe nutsindwa uzaba ari ufite ikibazo cyo utazi ngo ushaka iki. Ndakubwiza ukuri, ntabwo watsindwa nusoma imyitozo mishya, ugacishamo ugasoma igazeti yawe, ugacishamo ukajya gukora imyitozo mishya. Soma ikibazo ubundi uracyumva. Ikibazo iteka iyo bakikubajije haba hari igisubizo mu munsi. Ndabagira inama rero yo kwiga rwose. Nta muntu n'umwe watsindwa yigiye muri no group.